perso cotivi. Ama proteína aqui tem um cireiro. Uyu munsi bitabimeduko cyane. Ibihe byiza bakunzi bagana Isoko TV. Mahoro y'Imana bane namwe. Turabakiriye nanone kuri gana Isoko. Twongeye twaje nkuko twabibabwiye. Turacyakomeza gushimira cyane abantu badukoreye subscribe kandi ba sharing ibiganiro byacu kugira ngo nabandi bantu batumenye. Turacyakomeza kubwira abantu batarayikora rwose ko bayikora. Turabinginze duhora tubibabwira kugira ngo koko dushyigikirane. Uyu munsi rero twagarutse turi kumwe na n'inshuti yanyu hano. Yongere ibibwire basuhuze ibahe yambu kuko mwarimo mukumbuye. Yego Chantal makuru. Amakuru ni meza. N'abakunzi bacu ndabasuhuje. Bagubwe neza. Kare tumaze iminsi ariko twaje. Yego. Kandi turabakunda. Meshi meze neza. Ni iminsi myinshi buriya. Kwa gatanu twari kumwe nabo. Twari kumwe nabo. Twari kumwe nabo tubabwira tuti rwose ntago tuzajya kure cyane. Ntago tuzajya kure. Ubwo rero turaje kandi turumva nyine tubafitiye ubwuzu kuko twabibabwiye ko tuzabamara irungu igihe cyose kuri gana Isoko. Twaje rero turi muri studio za gana Isoko. Hanyuma rero uyu munsi dufitiye iki mugasekera. Uyu munsi ugira ngo abakunzi bacu turafatanya kubitaho. Ni mu gihe cyiza cy'iki. Kigiye bakitikira impeshyi ni icyari mu gihe cy'izuba ariko muri no minsi twabonye n'imvura twizere yuko abakunzi bacu nabo bamerewe neza kuko imvura twari tunayikeneye muri iyi minsi ni ibihe byiza by'ibirori bitandukanye besamu dusanga ahantu hahiye kwa gatanu ku cyumweru. Chantal wowe se umaze iminsi uryohereza hehe? Amaze iminsi mu bukwe cyakora. Ubu nibwo buri imbere. Urubyiruko nyine abantu bashaka gushinga ingo bakunda gushinga ingo mu gihe cy'izuba sizi impamvu mbanza ariko aribyo bakunda ngo abantu babejeje ku buryo kubona intwererano birakunda. Umuntu ashobora gutega imodoka agasura abantu kandi nyine ari n'igihe cyiza bavuga ngo nta mvura iri bubaderanje. Ntekereza ko ariyo mpamvu abantu ibi bihe babihitamo ari benshi. Niyo mpamvu rwose. Yego. Hanyuma se udufitiye iki? Abakunzi bacu nyine ni umuryango nk'uko twawuvuze. Uyu munsi turashaka kugaruka ku mugore n'umugabo bajya muri ibyo birori. Bajya muri ibyo birori bitabira aniverisere, bitabira ubutumire, gusura abantu bw'inshuti zabo. Hanyuma isi iyo babasuye, iyo batashye baragumana wa munezero bajyanye. Bigenda bite ubwo mu magambo make? Ni ukuvuga ngo urashaka kutuganiriza kuri couple. Yego. Ku muryango ukatubwira niba uko abantu bahagurutse mu rugo bagiye gusura nk'abantu ariko bagaruka. Ariko bagaruka. Nakubaza nk'akabazo, wenda nkawe Chantal ugira inshuti zihariye bo, wenda umuntu wawe ashobora kubaziho, umugabo ashobora kubaziho ariko batamenyeranye cyane. Nashaka kubaza wenda nk'iyo ugiye kubasura cyangwa se hari ibirori byabo witabiriye ariko bikaba ngombwa ko mujyana na Claude. Abakunzi bacu batureba cyane, Claude baramuzi, bikaba ngombwa ko mujyana. Hari ukuntu ashobora kugerayo agasa n'urambiwe cyangwa se yagerayo agasa naho atari kuyibona cyane kuko atabamenyereye. Biriya bintu ubyitwaramo gute kandi ko aba yaguherekeje yishimye mwabiganiriye, ni gute ubyitwaramo kugira ngo mugaruke akiri muri mudu nziza nk'iyo yagendanye? Numva ikintu nabivugaho ni byo koko tuba dufite inshuti, hari abo twiganye, hari abo twakoranye, hari aho mwagiye muhurira n'abantu wenda ukamenyana n'umuntu bitewe
n'inshuti yawe nanone hari abo mujyana muri sport inshuti nziza mu gusiga indi yego yego tukagenda tumenyana n'abantu gutyo kandi wenda bikaba ngombwa ko hari igihe ibirori byawo bizaba bakakubwira ko nawe ugomba kuba uhari kugira ngo ugende wuzere rero ukajyana wenda n'uwo muri kumwe kugira ngo nyine mwirirwane uwo munsi muri ibyo birori bitewe n'igihe muri bumareyo ariko banza no kuba muri kumwe biba ari byiza kurushaho birumvikana ko kano kambire ugiye wuzuye urumva ugiye uri kumwe n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe mugahagurukana mu rugo mukajyana mu birori mu gitondo ndabwiye ubafata umunsi wose urumva mwamwiriwe neza yego ni nakimana dushakaho umubano umeze gutyo ukumva abantu bakombye kuba bari kumwe igihe cyose buriya ngo inzoka ijya gushuka Ev nuko yasanze ari wenyine Adamu yari yataye inshingano yigendeye mu rwego rwo kwirinda ibishuko n'ibindi byose twabwira abantu ko bazajya bajyana mu birori igihe bishoboka kenshi hari aho bidashoboka ariko igihe bishoboka bakabikreya kenshi icyo rero warumbajije utese ibyo bintu iyo ujyanye n'umugabo wawe kandi aho hantu atahamenyereye cyane ku buryo nkuko we waba uhamenyereye ubyitwara muti numva ikintu cyiza cyatuma uwo muri kumwe abasha kuhaba yego nuko uhagera ukamubwira ukamupresenta abo mugiye kwirirwana yego kugira ngo bamumenye kugira ngo nawe yumve ko atari aho ameze nk'umunyamahanga bamumenye nawe abamenye noneho kandi mugasezerana igihe muza kuhamara kitaza kurambirana yego kugira ngo ataza bitaza kumubera umutwaro kandi mwagiye mwishimye bituma rero muza gutahana na bya byishimo ntabangamirwe umva ruko nabivuga umva ruko wabivuga ubundi se mu byukuri bijya bibaho ko umuntu umujyana akakubwira ati ndarambiwe dutahe kandi wenda wowe ukifite gahunda yo kuhaguma birashoboka buri urabona iyo uri kumwe n'inshuti zawe hari ibintu muba musi hari amaterimi muba muhuriyeho wenda birashoboka nk'abantu bakoranye hari ushaka kuvuga uti runaka ugasanga runaka umugabo wawe ntamuzi kandi mwebwe muri interese nyine wenda nko kuvuga ku kintu iki n'iki kuko watakibayemo bishobora kumurambira kwaba umwanya mutoya ntacyo byamutwara ariko gukabya cyane bikaba birebire bishobora kumurambira yego bishobora kumurambira ntekereza rero ko ibyo bintu byaba ari vice versa nk'uko byaba ku mugabo n'umugore byamubaho wenda ahangaha icyo twashaka kubwira abakunzi bacu buri wese agira inshuti kandi wenda umwe atamenyereye ni byiza ko igihe mwamugiye kubasura mwabanza ngo kuvugana igihe muri buhamare niko wavuze ese ko tugiye saa yine turaza gutasanga wenda ubwo hariyo bari bubakiye murarya nta kibazo muri bugire ariko se turava bisangahe ibyo saha mukaba muyiziranyeho ishobora no kurengaho ntibibabere intuza yo kugenda imbogamizi cyane ariko ntibuze nawe buri muntu abantu babana baramenyana ja yego umuntu wawe wonye agiye kurambirwa urabibona murabivugana wenda dutare ubwo se aho ngize nk'akabazo inshuti zawe ntizishobora kwibaza ziti ko uriya muntu tere twisanzuraga twaba dusigaye tubona tubipa kubipa no kumara akanya gatoya nyine nka kwakunda ubipa kuri telefone twenda buriya yahindutse aracyadukunda se ibyo bintu kugira ngo inshuti zawe zo zitabisigaranaho ikibazo byo wabicunga ute wabigenza ute ndumva ngiye kubivuga nk'umu ni igitekerezo cyanjye yego ariko numva nta n'ibisobanuro binini umuntu abagomba kubera ko uramutse usenye cyangwa se ukagira imibanire mibi n'uwo mwubakanye inshuti zawe nazo ndumva zitabinezerwamo niba ari inshuti koko ni byiza rero ko mbere na mbere priorite iri ku muntu mubana yego guharanira igubwa rye neza mu bintu byose mwajyanye kugira ngo muze kubijyamo mu binabivemo amahoro yego kumva rero wajyanye n'umuntu umwishimye mukagaruka mutavugana ndumva ngo wagira ngo inshuti zawe zishime ndumva utazi ikijya kugira ngo ari zishimishe ndumva waba utazi ikijya mbere numva rero abantu aho hantu bagombye kuharebaho ja bakahareba yego ndumva rwose umaze amatsiko nanatekerezaga ko bibaye na byiza baragutumiye na mbere yaho mbere yuko witabira ubutumire bwabo wabiganiyeho n'uwo mubana ushobora kubabwira uti tuzazana kandi igihe tuzahamara ntimuzabitindeho cyane kubera yuko
ntabwo twamara igihe kinini hee bikaba na ngombwa yuko nabo bategura kugira ngo bumve ko nyine regwa warashatse warashatse warashatswe ntago ubukiri muri rwa rwego rwo kuvuga ngo risanzura wenyine hee ubufite undi muntu ugufite uburenganzira uko wabivugaga hee kandi wa mugani ntago wagera mu rugo ngo usenye hanyuma aribo baza kukubakira rwose ikingenzi yee nkaba numva rero icyo twashaka kubwira abakunzi bacu akenshi umuntu wa mugani abafite inshuti ze zikagira anniversaire bakagira isabukuru yo kwizihiza ko bamaranye igihe runaka ibyo birori ni byiza ko nk'abantu nka couple mu bivugaho ntubyitabire wihishe Shanta nari ngiye kukubwira hari umuntu wigeze kumbwira kana ati ngewe inshuti zanjye yo zagiye ze anniversaire umugabo wanjye ubona bitamufasheho ndigendera ati nkaza kugaruka n'igihe birangiriye icyo kintu rero ngira ngo dufite abakunzi bacu bakiri bato mu ngo twababwira iki ikintu twababwira ni ukubyitondera cyane kuko kuba ubona ugenda ukabona mugenzi wawe wenda ntacyo akubwiye yego ukabona uranagaruka nabwo ntacyo abivuzeho ahubwo ahujye uhagira ikibazo yego none se uri yizi imizi ikicyura ngira nawe kumva wagiye gusa wongeye uragaruka umuntu yamenye niba wagiye niba wanagarutse yakubonye ugenda niba watashye ibyo ntabyaze aho naho ni ikibazo ni byiza ko twemforuma duhora tumenyesha gahunda dufite abo tubana twagiye tuvuga no mu bindi biganiro Jane yego tukabwira abantu bubakanye ko ari byiza kubwira umuntu ko ufite ndetse ukabimubwira ha buri gihe rwose kugira ngo umutegure ndese birashoboka ko nange nawe twazajyana birashoboka ko twazajyana akakubwira ati hoya kuri uwo munsi nange mpafitiye gahunda atese wenda birashoboka ko twazajyana mu yanjye hanyuma nyuma naho tukaza kujya mu yawe wenda ukaba wamubwira uti ngiye bampaye imirimo iyi njyanye tujyanye mu yawe byatuma nkererwa ya yindi banshinze mukagira ukuntu muganira kuri izo gahunda mufite yego kugira ngo nuza kugenda ese uragaruka ryari ukamubwira uti ndagaruka isaha iyi n'iyi akakubwira nawe ati ndagaruka iki gihe tugo turahurira mu rugo cyangwa urahantanga mbese umuntu akagenda umuntu azahagiye yego n'ikindi usanga muri kumwe n'ubundi mu bitekerezo nibyo rwose muba mwajyanye n'ikindi twabagiraho inama hari igihe n'iminsi mikuru nk'iyo ibikenera amafaranga rero reba inshuti zawe zose ugomba kujya muri babyita ngo ni bidi hanyuma igihe cyose biri bugusabe contribution yego ntimwabivuganye ntimwabyemeranyijwe kandi ni ikintu kiri buve mu rugo uko bisa kose ayo mafaranga nubwo ari make wenda tubwe ko ari make ariko ntabuze n'ikindi yakora mu rugo kandi mwumvikanyeho kugira ngo rwa rugo rwacu rubashe kugenda neza kubimubwira rero nabyo ubwabyo binagu kugarura mu murongo wo kuvuga ngo ariko ibi byose birashoboka ese ko nagombaga gutanga ibihumbi 20 biracyashobotse wenda reka ntanga 10 kuko ari irindi 10 rikoreye ibindi kuko ariko ubushobozi bw'urugo rungana tukaba tubwira abakunzi bacu rero ko iyo washatse urugo wagiye mu rugo haba hari ibintu byinshi bigutegereje dukunda kubivuga uko kuganira rero mukabyumvikanaho mukabikora mu mucyo ibishoboka mukabijyanamo utagiye wiyibye ni ibintu byongera kubaka urukundo rw'abashakanye ni ibintu byongera kukumvikanisha ko mwunze ubumwe kandi nanone nabo abandi bababona bagira burya n'icyo babigiraho yego cyane ko ibintu mubiziranyeho kuko amafaranga asohoka ni umutungo w'urugo yego ubu ufite menshi ufite makeya yego ariko muyumvikanye yego na kwa kujyana rero nk'uko twabivuze ari nacyo twari twahereyeho bifite icyo bibigisha bavuga ati bari abantu bunze ubumwe pe baradukunda twashyingiye umwe ariko baraza ari bombi bakabona nyine ko mwese mwabaye umwe nk'uko mubihana mu isakaramentu ryo gushyingirwa kurangira rero mubigishije ko dom hari icyo musiga mu mitima yawe yego hari icyo mwandika mu mitima yawo bigatuma za nshuti z'ibinshuti z'urugo nazo mukagira umuryango ukomeye wo hirya ubashyigikira ku buryo namwe iyo mugize ibirori babyitabira n'ingoga kuko namwe bababonye mu nzu ubumwe yego nkaba numva rero tutarambiranye abakunzi bacu ibyo twababwira
mu gihe bibaye ngombwa ko ujyana n'uwo mwashakanye muri kumwe mu birori runaka rekashaka no kuba ari no mu byago mugiye kukiriyo se mugiye gusura umurwayi runaka se ariko aziranye n'umwe muri yo couple ni byiza ko muvugana mbere muti nibe dushobokera turahamara igihe kingana gutya mukagenda mwabyumvikanyeho noneho igihe cyanagera ukibuka yuko hari mugenzi wawe ntiwikunde kugira ngo atabasha kurambirwa cyangwa se akabivamo cyangwa nkuko twabivugaga mugataha muwabaye rwose kandi mwari mwagiye agatoki ku kandi Ni byiza kubyumvikanaho mbere buri kimwe cyose mugakiganira kugira ngo hataba murambirwa hatabamo intonganya mu gutaha twewanindije wowe rwose ntago washaka ko tugenda utashaka kugenda nawe akavuga ati nanjye nkuye mu birori ni byiza ko umuntu yemera ko hari uruhare mugenzi wawe ufite ho kandi runini kandi runini bigatuma rero mwubahana kandi mukabigendanamo neza yego Chantal ndumva rero abakunzi bacu uyu munsi nubwo butumwa twari tubafitiye bitwararika icyo kintu rwose bakiteho kuko twagiye tubibona kenshi abantu baje baseka ariko bagataha bababaye ubu rero turabakopeje turi kubivuga natwe twasanze bitureba yego ubwo twese rero dusegasirane duharanire kubikora gutyo kuko byadufasha ariko wenda n'undi ufite ukuntu abyumva yatubwira gusa twebwe tuba dushaka icyazana ubumwe bwiza kandi bwuzuye hagati y'umugabo n'umugore cyane kuko twabonye ko umugabo n'umugore babanye neza abantu benshi babyungukiramo abahagenda abana n'abandi bose yego ubwo rero urumva nta mugabo umwe abantu tuhana ibitekerezo twubaka imiryango myiza yego turabakunda rero kuri Gana Isoko tubatwa yego turabasaba gukomeza gusharinga ibiganiro byacu gukanda like comment aho zikenewe bakaziduha kandi turabizeza yuko turi kumwe urakoze Chantal turabashimiye Imana ibarinde bye Gana Isoko TV Proteína aqui, viu? Um cirero. Uhum. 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 U